Neza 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 koko, cya gihungu cyanjye buri munsi kiza kintesha umutwe. Nari kuzagira agahinda iyo mbyara umwe. Ubu nishya kiratunaniye neza neza. Igihe ukuntu ariwe nabonaga ariwe uzabamo muzima. Nyirahabemo, enda mwana wa, nzanira agakote, ndumva imbeho itangiye kuza sha. Akira, papa. Ambika sha. Twa dushyimbo mu kabande ngo tumeze dute? Izuba ryaravuye, twa dushyimbo twarumye, amasaka byose. Ikibazo mwana wa, ntakundi, cya kibobo se yewe. Nanjye namba nzi aho cyagiye, mba nagiye ahantu hose ntakibuze. Ngaho genda utunganye ibyo ngibyo sha. Nyirabima. Papa. Yego mwana. Uraho? Uraho mwana. Mwiriwe? Wiriwe ejo. Musagiye mu murima. Reka reka, imbeho noneho yanyishe. Papa, uzi hariya haruguru mbona aka gakweto n'aka gapantaro. Ndavuga ati bitambaye musaza nkawe, ntabwo waba warabyaye abahungu babi gusa. Ndakakuzaniye. Yego sha. Rwose ujye ukambara. Ntugasitare mwana wawe. Ujye ukambara rwose. Yego sha. Ugiye mu misi. Nuko sha. Nujya ujya mu misi ujye ukambara ka kweto isa umukara. Bashyiramo mwana we. Kera ubundi mwambaraga inkweto mu ntunga zo gusaza. Bangiriremo sha, nuko kutabyara bira umwanzi wese ntakabyara. Kambare ujya mu misa nk'abandi basaza b'abavandimwe bawe. Cya gikuru cyanjye se cyo cyageze umunsi hano mu rugo? Mu kanya ubu kiraje kirwana cyasinze. Kidutera hejuru. Kidutera hejuru. Nk'uyu mu Babiloni koko yatinze kariya twajyaga duhurira tubura bo, ubu nta nteza abareje koko. Iki ni 1000, ubu ni 2, ni 3. Aka ngaka ndakanywa ndagasamura kugira ngo mbone imbaraga zo kujya gutesha umutwe kiriya gisaza. Ubu ngubu rwose hasi ndamubonara. Rwari ruguye, ndagasya ndagasya. Ibi byose bizankiza iriya mbwa y'umusaza izambona ndagasya fata na for free, ariko kiranteza abantu ni mu Babiloni. Yewe yewe yewe! Eh? Musaza, musaza! Ko waruntaye niko ko nayingize ngo ni baba hejuru y'amazi. Umva se mani, byarakomeye mani. Koreremo. Umuntu Ujya zana ni oya nantindije. Uzi gufatisha umuti fresh mani, ahubwo uzi icyo bita umuti mani? Kimaze iminsi cyane wa wacanye mani, square none mani twara ye noneho. Umva se, mbwira se. Niko umva. Byagucanze wowe. Rero kumenya uzanteza abantu. Ako se mani wazanye? Akira kongeza, nta nubwo ruheruka ba. Urabivuga urabizi. None urwo nazanye n'ikarita. Reka. Umunsi umwe. Rwose ntabwo ncika. Umuyaga uri hanze aha. Wabonye? Akira kora. Urabizobereye. Genda umusaza mungu wuzane zana ahubwo. Ako ugenda kujya iwacu. Umva se. Mpereza amafaranga, ni imbere, ni imbere, ni imbere. Akira, fata jyane. Oya ni Oya mwana, winyiba. Ni tubiri. Mwana oya, ariko mwana Ni tubiri, ariko oya mwana. Ah, Ikibiriti. ntacyo. Ntacyo ngo ujye kunda. Sha, ewa, genda genda. Urabitse nyine, urayampa kandi uguhita se mufata gutya tugende ntabwo. Ayampa ariko. Buriya. Genda urayama twa Ndayaguha. Wageze. Injira nyine, injira nyine, mukomangire se. Itonde. Ndagukomangira. Uretse. Ase ubundi uragubyayo ukagwa mu ntuzawe? Zana hano, zana ngufashe, zana mbaze, ntacyo ninywera. Amagasome mbere aranywa nkuba batinda. Urayama se? Ndaje ndakuza. Umva nyine, mbanze nkubwire, umva mbanze nkubwire. Genda, genda, genda nyine, genda nyine. Nanjye ndazigwara ukiyamaye. Igisaza cya kimwerekeza. Sha we, byagenze bitatu we, uri kuzipumbafu mbembe we, nzakwica wowe. Wasohotse vuno. Waza kuza kuba uri mu nzu uzaniye ibyanjye, kuba uri mu nzu ubizaniye, ntabwo nguha icupa. We, izo rinete z'amafaranga Cyangwa na mushiki wawe mwijyanire, rero byose ni ahantu tuzajya. Jyanwe ntandike karindwi. Ubundi muba mwanyweye amabuye ya radiyo imbesira y'iwanyu, wewe banyweye mbese ahangaha kugira ngo wabanditse. Njya nkibwira kino kigore giti. Ni iwanyu ubundi babaye bari reba ibintu abadukora. Mbona mwateza umutekano. Aza dusohora mu nzu mu Yatujenyereje arwana. Jewe uriya mu mafaranga yanjye Sohoka va mu nzira. Asundi undi wowe uruwajya. Muzehe araryamye. Uyu ni uwahesha. Abayakuye ibirara hose ku muhanda za Nyakagezi za hano. Ariko wajya Arare mu bihuru. uba wateje wowe uyobora. Ukanywa inzoga, ubundi muba mwanyweye. Inzoga hasi mbanza. Ubundi wowe uruwayo twakoze, wowe wayituguriye se? Wowe watuguriye inzoga. Ni umuyobozi. Umuyobozi se nyajya kuyobora Muzehe arimo. Ni umuyobozi, cara hano utazateza abantu. Uraba amafaranga yanjye, nicyo cyanzanye hano. Wowe ntabwo bajya bambwira ko wananiranye sha. Ntabwo wananiranye. Iyi ntabwo ari za. Ibeshye uyimena. Zana hano ibyacu. Abantu ubundi.